ari amasomo uriho mu Bushinwa ukaba ugiye kwandika ku bijyanye na mituelle de santé ukandikira akarere cyangwa se urundi rwego rwa leta ukababwira uti nagira ngo mumpe raporo z'uko mituelle de santé ihagaze mu Rwanda wenda mumpe raporo z'imyaka itanu kuva umwaka ushize gusubira inyuma ayo makuru urayemerewe kandi birashobora ko izo raporo zihari ukavuga uti turaza wenda kubibona no mu itegeko uko umuntu yemerewe gusaba amakuru ushobora kuvuga uti muzayanyoherereze mu iposta muyihe DHL hanyuma muzinyoherereze kuri iyi adresi bakabikwemerera bakagenda bakakuprintingira ibitabo cya mituelle de santé wenda kimwe kingana gitya wabasabye imyaka itanu bakabyegeranya bikaba birangana bitya bajya muri DHL bagapima ibiro bakabaca amafaranga icyo gihe bakubwiye bati batusabye ko twohereza izi raporo none baratubwira yuko hakenewe amafaranga ibihumbi bingi ibi n'ibi twajya ngo yohereze hanyuma cyangwa se niba uzayishyura bikugezeho ayo mafaranga ukayishyura ntuzavuge ngo ibiro ntuzavuge ngo ibiro bitanu by'amakuru ngo bigura gutya cyangwa se uti gusaba amakuru mu karere bakuca amafaranga angana gutya ayo mafaranga biremewe yuko bashobora kuyaguca niba ari aho uvuze uti mubishyire kuri disike izi n'izi bakakubwira kuzishyura kuzigura bene ayo mafaranga yakoreshejwe mu itangwa ry'amakuru niyo mafaranga ashobora gucibwa umuntu ateganywa n'iri teka hari amakuru ushobora gusaba ngo igihe amafaranga akoreshwa sinzi icyo bakurikiza kugira ngo bahamagare cyangwa se igihe ari mwebwe muje kubabaza barababwira ariko akagira ahantu ashyiraho akadomo aho rero niho muhita mumusimbukira mwese none se akavuga ati ibi biracyari mu iperereza natwe nibwo tubabwira kubera ko impamvu iri inyuma y'icyo ngicyo ni uko umuntu ashobora kuba arimo gukurikiranwa ibintu wabivuga mu itangazamakuru hakaba ibiryo wari kuzabonaho nk'ibimenyetso ubifite akabihisha mperutse kumva kesi yaho rwose ribu yavugaga yuko yahishe amakuru y'umuntu yari yataye muri yombi iyo kesi ubwo murayizi basobanura impamvu nizere kuri iyo mpamvu mwayumvise niba abantu bafatanyije igikorwa ari icumi ukaba wafashemo babiri hari ibyo uvuga abantu bakumva iperereza aho rigana aho ntuzababona amakuru nk'aya rero ntabwo atangazwa inyungu z'abaturage mu itangazwa ry'amakuru nazo zishobora kumvikana kugira accountability guteza imbere umuco wo gusobanurira abaturage ibyo inzego zikora imicungire myiza y'imari ya leta n'igenzurwa ryayo kwimakaza ibiganiro mpaka kumenyesha abaturage mu buryo buhoraho ibibazo byugarije ubuzima bwabo guhanira ku inshingano z'ubugenzuzi zuzuzwa uko bikwiye etc nigeze kujya kuganira n'abayobozi b'akarere ka Rutsiro kugira ngo nabo nashaka kubashyira muri mudu y'iri tegeko kuko nabanje kubikora kuri mwe n'izo ngero mba ntanga ndababwira nti ariko muzi ko hari ibintu abaturage batamenya bikarinda kuba ikibazo bakarinda kujya mu kaga ubuyobozi mukajya kwenterefena kandi byari kubakiza mubibitse mu biro byanyu nari Rutsiro ndababwira nti nk'ubu igihugu cyose tuzi ko
mu karere ka Rutsiro haba ikibazo cy'inkuba kurusha mu tundi turere. Ukuvuga ngo umuturage wa hano yagombye kuba ametiriza ibintu byitwa inkuba kurusha abandi bantu abandi baturage bo mu Rwanda. Ubu ngubu hari gahunda mujya mugira yo gusobanurira abaturage muri rusange uko bakwirinda inkuba. Hari ibikoresho bidasanzwe mwasabye, hari imikoranire mugirana na meteo y'u Rwanda yihariye kubera ko mufite namwe ubuzima bwihariye. Nkababwiye nti ayo makuru ajyanye n'ibyerekeye inkuba mushobora kuba mwe muyazi, kuko sinzi niba mwarigeze mukorera ku karere ka Rutsiro simperukayo, ariko hari ukuntu nk'abakozi bose bakoreraga akarere bari bazi yuko iyo akavura gatangiye kugwa bazi imvura ibamo inkuba, bazi ukuntu ikirere kimera, bakakubwira ati ubungubu turacomora kompyuta zose, turacomora telefone zari zishaje, hari ahantu bazi ngo inkuba harya kutakugize kutaragukereza kutakwambura gukereza. Umuntu arabona ayo makuru adakwiye gutangazwa akagucisha hirya no hino ntagusobanurire, ukarinda ujya kubibwira ku muvunyi twakwiterevena tugasanga aya makuru kuko ataragombaga kuyatanga. Ariko ntabwo yaguhakaniye, kandi ngenda umunyamakuru ukambwira yuko aya makuru nasabaga ari ibanga, ntabwo byambuza gukora inkuru kuko icyo nacyo nagikoramo inkuru. Ariko ukamara ibyumweru bingahe akugucisha hirya no hino ntakubwire ko ayo makuru ari ibanga kandi ngo agusobanurire. Iri tegeko ibyo duteganya mu nzego z'abikorera ni bimwe n'ibyo mu nzego za leta n'iz'abikorera, urebye ni bimwe ibyo basabwa byose ni bimwe. Gusa muri bya bindi twigeze kubona by'uko hari amakuru adatangazwa nka biriya bavuga amakuru ajyanye n'ibanga ry'ubucuruzi, ndibaza ko akenshi muhita mubyumva ko byaza mu nzego z'abikorera. Hari kuba banakorana na RDB ibintu agenda akandikishayo cyangwa se bya bindi bita intellectual property, ibyo byose akenshi biza mu bikorera, kandi iri tegeko rirabiteganya ko bigomba kuba proteje urengero watanze amakuru watangaje amakuru. Iri tegeko rero rishyiraho rifite ingingo ivuga ko urwego rw'umuvunyi by'umwihariko mu itegeko rivuga ngo muri iyo ngingo ngo by'umwihariko, kubera yuko ubundi inzego zose zagombye kubahiriza ibikubiye muri iri tegeko, ariko by'umwihariko urwego rw'umuvunyi rukaza kureba uko rishyirwa mu bikorwa. Iri tegeko rero rifite amateka atanu arishamikiyeho asobanura mu buryo burambuye ibiba byavuzwe hariya. Niyo mpamvu hari ibyo mwabonaga nirukanka muri slide, nuko nari nzi ko hari aho turi bubyinjiremo. N'ubundi aya mateka nayo ntabwo ndi budetaye cyane, ariko turayavugaho. Ni atanu. Iteka rya mbere rigena uburyo amafaranga asabwa mu itangwa ry'amakuru.